Minister of Infrastructure. Bintu bamaze iminsi bambwira by'amazu inkuta zigwa ibintu byarabitebuka bishica abantu biterwa n'iki birako ari iki ari n'ibyavuba by'amazu mwubakiye abantu yarakwiye kuba yarwaho abantu bakagenda bakayamurika ngo twubatse amazu y'abantu bakwiriye kuba babamo yarangiza akabago hejuru aba habaye iki murakoze kwa biriho cyangwa ntibiriho urabizi hari ibyuzi byavubaho ibintu cyangwa ntabyo hari biherutse kubanya kwa perezida wa repubulika aha mbwira muri make amateka yabyo impamvu bibona kubereye ni umudugudu wa Kinyinya bita umudugudu bakunda kwita umudugudu w'urukumbuzi abubatswe mu 2015 wubakwa n'umuntu bita Nsabimana Jean bakunda kwita Dubai abo mudugudu ngira ngo hashize mu cyumweru gishize kuwa kane cyangwa kuwa gatatu mu mvura yaguye hari imvura yaguye usenya annexes cyangwa amazu yarafatanye n'andi ariko investigation ziri gukorwa zagaragaje yuko amazu yubatswe yarakoreshejwe nta standard zari zubahirijwe cyangwa se building code enforcement ikindi cyari kimaze kugaragara cyo nuko bakoresheje poor materials okay rero reka twumvikane birabaye gutyo birinda kuba bigahera bigitangira bikarinda birangira n'abantu bakabijyamo gute hagati aho inzego ziba zirihe zose zari zose bireba ubu ni ukuvuga ngo umuntu wese ushatse yikorera ibyo yishakiye ni bya bindi navugaga mu nyungu ze agapfunyikira abantu amazi nuko bakigendera ejo bikagera bityo bikagwa hejuru y'abantu biri hagati yacu y'abayobozi guhera hasi kugera hejuru kuki bibaho bishoboka bite Your Excellency ni byo mwarimo mutwigisha ni ya mikoranire inzego zigeze zitandukanye ari urwego rushinzwe kurebera enforcement ya building code urwego rushinzwe inspection I say bivuye muri inspection bamaze kubona yuko habaye umupuwa cyangwa se batubahije ibyasabwe hakozwe ko kugira ngo uwo muntu ahagarikwe cyangwa se uwo muntu abiryozwe cyangwa se wamuhaye muri icyo gihe bimaze kugaraka muha occupation permit kugira ngo ayo mazu ajyemo aturwemo n'abantu rwego rwamuhaye occupation permit yo rwayimuhaye rukurikije iki kandi ibyo bintu byose byaragaragaraga precisely ari bimaze imyaka gana byo myinshi nimwe akakubwira ngo uyu muntu ubwerega nabyo bigashaka yubatse ahantu hatariho ubwo ni urundi rugero ndetse akubaka inza akayirangiza ariko ubwo muba muri abantu bazima cyangwa bakoresha ukuri koko umuntu yubatse inzu ahantu hatariho amaze imyaka ibiri yubaka arayirangiza nta urabona ngo uyu muntu aho yubaka ntawe hakwiriye kuba hubakwa mumbwire ukuntu bishoboka mumbwire impamvu bitubamo Your Excellency ukurikije kw'inzego zubatse ubundi ntabwo byakakwiye kugera kuri urwo rugero hari aho yubaka nk'uko mwabivugaga Your Excellency hari inzego zihari par inspection teams ziri mu murenge hari ziri mu kagari hari ziri ku rwego rw'umujyi nibyo nshaka kumva rero ntabwo mbyumvaye mwe murabyumva ni munsobanurire
abari hano mwese nabari hejuru ufasha kugira ngo ambwire ndashaka kubimenya nimwe nimwe bibamo nimumbwire bishoboka bite je simbyumva kuzaba ari wowe uvuga ute ibi bintu byabaye sibyo ntabwo byari bikuye kuba byarabaye nibyo ko ubivuga ariko bimaze imyaka ibiri ibikorwa bimaze imyaka ibiri umuntu yaratangiye amara imyaka ibiri arangije ibyo yakoraga hanyuma uravuze uti iyi nzu aho yubatse ntabwo ikwiriye kubihari habaye iki mu myaka ibiri habaye iki ku buryo utayibonye ngo uwo muntu ahagarikwe habaye iki mwese muwamuhari nyine inzego zose ziba zihari guhera hasi kugera hejuru nimumbwire kiba cyabaye kugira ngo bigende gutyo tujye tumenya ikibazo kinaremereye kimaze imyaka ibiri tubwirwe nuko kisha abantu cyangwa havuyemo ikindi kibazo nacyo kiremereye nimumbwire ukuntu bitubamo tukabyemera akaba ariko tubaye gusa mwarangiza mukajya mu mahugurwa n'ejo mukaza yasubiramo ariko iki kibazo mukabana nacyo musobanurire ndetse n'ibyabaye mbere byaguye byisha abantu ntibituviremo isomo ahubwo mu yindi myaka bikongera bikaba turaha Your Excellency biragaruka kuri cya kibazo cy'imikoranire na cya kibazo cyo guhishira no kudatanga amakuru ku gihe hanyuma tubaye ingwate z'ibyo ngibyo twibere dutyo rero twibereho dutyo tubyemere None se amaherezo azaba yahe Your Excellency no guhinduka no gufata responsibility ariko nanone gute se muzajya mu kiriziya musenge muza hari icyuma umuntu yabanyuzamo hari urukingo hari nimungira inama tuyeje ari umugezi twabajyanamo tukabajandikamo ari bamwe babatizwa babajandika mu mazi ni uwuhe mugezi twabatwaramo rwose niteguye kubaherekeza nkirwa mbajandika muri uwo mugezi nimumbwire ni uwuhe huko tuve mu bintu bya theory by'amagambo gusa tujye tugomba kujya mu bikorwa kuko ntabwo twabana muremera ko tudakwiriye kuba na nabyo dutyo kandi nibyo ariko tukanandirwa gutera indi ntambwe ngo tuvuge ngo bizakemuka bitya ko bimaze imyaka bimaze igihe Your Excellency nda ngenda bibonamo ibintu bitatu ikintu cya mbere nuko hari aho tugera tukaba ntibindeba umuntu akavuga ati ndabiharira inspector kanaka niwe ubishinzwe ubwo akabyihorera kandi wenda biri kubaka iruhande rw'akagari akabicaho ni umuyobozi w'akarere ni umuyobozi wo muri minisiteri runaka akabica akabireka birabazwa kanaka ikindi cya kabiri mbona Your Excellency ni guhishira kuko ibyo biba byavuye muri za inspection cyangwa biba byavuye muri izo raporo ziba zakozwe urebye nk'iyo kesi yo mu 2015 hari aho byagaragaye yuko hari inspection yari yakozwe yari yamubwiye yuko yakoresheje poor material especially steel bar yakoreshaga muri reinforcement muri concrete
ibyo ngibyo bikagaragara ariko nyuma bigahishirwa abantu bagakomeza bakamureka bakubaka ari nabwo haza kuvaho cyakintu cyo kuvuga ati ibyo byagaragaye ariko wa muntu ibyo bimaze kugaragara wabibonye yabihishiriye cyane batabihishiriye hari urwego yabigejejeho urwo rwego ntirwafashe imyanzuro your excellence kugeza kuri cya rwa rwego yamazu bageraho bakamuha occupancy permit ya gukorera muri yamazu kandi cya kibazo cyagaragaye nibyo ariko rwose ibyo uvuga nibyo ariko hari cyo ngishaka kumva ntaramuva ariko hari kindi nkeka ntabwo nayinze ko abanyarwanda ariko duteye bundi nayinze ko abanyarwanda banga umugayo abanyarwanda ba ikintu mu rurimi rw'amahanga bita kuba spineless mu kinyarwanda umuntu yabigira ati n'abantu paraho batagira innocence you know batagira n'umutima ushobora kwanga ikintu ngo uvuge ntabwo icyo gishoboka ndacyanze ibintu biraho bihora bibi bimeze nk'iki mbese icyondo biraho bifuwa bagana bitagiramo akantu gakomeye wumva wa muri aho icyo mbivugira hari ugutinya kubwira umuntu ko akora nabi kubera ko bifitemo inyungu ariko hari no gutinya kumubwira gusa kubera ko utinya ntiwabwira umuntu ntiwamureba mu maso ngo umubwire nicyo mvuga ni ikintu kiraho gifobagana kiraho kiki abanyarwanda muri aho ni ibintu kuba ndi umwe muri mwebwe birambabaza kubaho utyo gusura mukuru muto nta muntu uhangara ikibi ngo cyangwa ukora ikibi ngo umubwire ati ntabwo ari byo koko ubu ni uko mumeze muri ibintu biraho bitagira icyo byanga bitagira icyo bikunze kizima bitabe bikaba ibintu bijyana amazi akaza akagutembana akagutwara ukagendera hejuru ukarinda aho kuroha ukaba wanapfa ubu ni uko mumeze mwebwe mwese muri hano abayobozi guhera ku muto kugeza ku mukuru n'igihugu cyanyu ubu ni uko kimeze muri abantu wakwicara mu cyondo ntumenye ko ari n'icyondo ukavuga ngo ntakivamo ntagihagurukamo kikababara kikagira agahinda ukibera mu cyondo nuko mumeze ibyo uvuga nuko bimeze bintu umuntu akora ikibi mukireba mukagiherekeza muga ninde yitwa nde Kayihura ni Kayihura bavuze ngo yitwa nde azwi ku izina cyane rya Dubai hari ku izina rye ni niba ntibeshya neza Your Excellence yitwa Semana Jean yitwa nde azwi ku izina rya Dubai ariko Dubai umuntu yitwa Dubai yitwa Sabimana Jean akaba akora nibyo mukajyaho muka hakabura umubwira ati wewe ubu muri bintu bifobagana gutyo mwese society kamere cyo umuntu akaza akabakorana ibibica cyangwa ibyica abanyuga kuko ibyo uvuga wenda hari ubwo wowe utabyitaho kubera ko byahitanye abandi ariko bikugezeho bigahita n'abawe nabwo wakomeza
kandi nabo bizabageraho iyo iyo byabaye umuco iyo byabaye umuco ntawe bitageraho so ubwo bizagera kuri mwe namwe bibahitanira abantu kubera ko Dubai Dubai ntawamuvugaho ariko inshingano mufite mwafashe iziki wagiye Dubai akaguha akazi ugakorana nawe ukaba umukozi we Bravo ubwo rega nubwo byarabaye muzi n'icyabiteye muzi n'uwabiteye ariko nta nutinyuka kuba yamuvuga ngo mubwire ati wowe rega ufite icyaha hano ashwe ubwo na minisitiri ubwo rahuza ntabwo uzavuga kuri Dubai kandi ni wowe uyitubwiye ibyo ni wowe ubizi ni wowe ubitubwiye ariko nawe kugira ngo uzavuge uti umuntu witwa Dubai yakoze iki ngo anakurikiranwe ga babimubaze ashwi nawe ubwo uzicecekera muri abantu baba Thank you, Excellency.